ariko nyine abantu bazi ubwenge baranyandikiye nyine ati nyabune mu byoroshye rwose uriya muntu w'umusazi rwose ntimukamusubize mwebwe mwibere sage umva rero mbabwira tutiriwe tujya kure icyo gihe twaba dusubiye muri 1994 ariko siho honyine kuko inkotanyi zabikomeje aho abantu bafata imihoro bamara gufata imihoro uwageze mu ishuri basa agaceceka kuko bari bumutema ijosi naho twaba dusubiye inkotanyi zazanye akantu gatangaje icyaho nageramo ndazirasa abasazi hasi mubwe murasa mukagasa n'abasazi akishuza marasa abasazi abasazi rwose byasazi twakazaga tupafi sasa bakabara mugaritse umusazi se nawe arabarwanyije inkotanyi zarabikora kuko zari zizi impamvu kubera ko zigeze kwihindura abasazi zijya kukuneka abantu zibagira gute zikora poste nayo y'urugamba niba umuntu yigize umusazi mu kibuga mariko ntago ari umusazi murabibona ko atari umusazi afite ibindi ari gukora afite izindi nyungu ari gukora ari gusenya ari kudemobiliza abo mu mazi imyaka mumubiriza ariko kuvuga ngo abantu bamaze umwaka bitegura mu ishuri ngo ntacyo bimaze niba binjije nkawe baze bakore buhumyi nkawe ngo tugaceceka kubera ko turi sage umva rero niba tutari twarabivuze umuntu uzajya mu ikaneva akajya abona abantu kandi tujye twumva muri disco umuntu benshi abona abantu bitambukiye bifite gahunda abatera ibiziba abatera ibyo muzamusange mu mutsinde bo mugerekeho gataka mwigendera ubwo no ku rugamba rugiye kugenda ntabwo rushobora guhagarara umuntu wigize kuriya wihaye inshingano zitarize wigize igitangaza twe turi ikipe tuzi ibyo duharanira abantu bamaze umwaka biga barara amajoro batabuze icyo bakora ngo ibyo biga ngo ase gutyo mumureke gutyo ibihe n'ibi mugari wa wundi habaye hari urukiko ngira ngo perezida w'urukiko rwa Rwanda yagombye guharanira gufatiye ari kumubaza ibikorwa bye n'ibyo byabo byo gushuka abantu wari kumubiriza wari gufata ubushobozi nuko bademobiliza abantu nyine nuko bababuza dufite ibintu dushaka kwigereraho Jacques aravuga ati nimufashe bifite gahunda undi ari kwiba ari gusahura nk'uko yamenyereye abenshi abantu bari muri FRN Greg Sarayicucuye gutyo none yabonye indi poste hari umuntu wafunzwe i Kigali we umwana wa Victoire Ingabire kugira ngo ajye muri FDL yayishuka abashuka abantu nabo bacucure ngo tumureke ngo umuntu ngo ni raisonnable ngo yigeze kuba inshuti ya Greg simwe muri yari politiki mwe sha mwe mayire ntabwo akora bihagije na Pascal n'abandi ndetse ababishoboye bose cyakora hari abadashoboye no gukira kubera ko mu byitondere justement naho tubera guverinoma abantu bose arabataka mujye mu byoroshye ariko muri defense ndakajya cyo urubanzo umwataka kuko akazi ke n'ukwataka ntabwo tufite impano zimwe ibyo ndabivuze ntabwo mwe mayire yakabije ntabwo Pascal yakabije ahubwo nibakoze bihagije ubonye bafatiye mako mu ijosi bakamuniguza kavuga ati ntuzongere kuvuga ubusa nabemera ariko ibyo ntibabishobora kandi twanabibasaba rwose reka tubyoroshye ntabwo twageraho ngaho ntiturahagera ariko rwose mube libre kuri icyo kintu nimwumva batumuye umuntu sha gusa kubera ko muri abaminisitiri nyine ntabwo mwajya mwikanevu ngo muguremo namwe mugomba kumanukiraho gato mwamara kumurezaho gatatu ukikomereza muri ba gisera nta bindi kazi natwe